Yanga we. Kwa tunamkaribisha, anaweza akatupigia, akatusaidia japo kwa mawazo kwa sababu sisi ni wadogo zake. Sisi tunamheshimu na ndio maana klabu imempa hadhi kama hii. Na hili jambo ni jambo kubwa. Na sisi tunatoa shukrani kwake. Asante sana. Asante. Deusi Kaseke. Asante sana Haruna Niyonzima Fabregas Fundi. Na sisi tunasema tunakupenda sana. Haruna Fabregas babu muzazi na mazina menshi ari mu gihugu cya Tanzania bamwita muri kino cyumwe rero ubwo ikipe ya Yanga yakinaga umukino wayo wa nyuma kuri stade byari umwanya wo kumusezera nyuma y'imyaka myinshi nyuma yo kubaha service navuga ngo zindashyikirwa. Haruna byari sina bavuga ngo byari kimwe kidasanzwe. Haruna umenwa ha amazi amazi akivanga n'amarira ni cyumwe wabayeho gute? Ahangwa kwese cyane kwanza ndabasuje. Navuga yuko kitari cyumweru cyoroshe kubera ko babizi imyaka mbaye hano gutandukana n'abantu twe tumaze kuba nk'umuryango. Ari ibintu bitari ntago byari binyoroheye cyane. Ariko reka mvuge ngo ndashimira Imana kuko buriya iyo ugiye ahantu ukahava amahoro ukahava banakwemera burya nibyo bintu by'agaciro cyane kurusha ibindi bintu byose. Haruna byari ibirori bidasanzwe uburyo bakinnyi bagenzuye bagusezeragaho mwabanye mu by'ukuri tubwire nk'ubuzi. Haruna asobanura tuzima bwe kuva ageze muri Yanga nabwo ngo yageze ari muto ariko Haruna avuye ari umugabo mukuru w'igikwerere. Haruna imyaka ya Yanga uyisobanura ute wabaye muri Yanga? Mo ni byinshi cyane wenda nakabaye mvuze ariko mu by'ukuri Yanga nayifata nk'umuryango wanjye nkuko natangiye mbivuga. Abantu twabanye neza na abantu banyakiye neza. Sinzi ko no muri kariyeri yanjye y'umupira ibyo bintu nzongera kubibonaho kuko kuva ku munsi wa mbere nza no ku munsi wa nyuma ni ibintu numva muri njyewe nzahoramo agaciro cyane kandi nanabashimiye ndetse nkomeza no kubashimira. Ni ibintu twari dukwiye no kwiga natwe nk'abanyarwanda cyangwa se n'abandi bantu. Urumva ikintu gishimishije cyane ariko ni imyaka itari inyoroheye. Of course ntabwo navuga ko imyaka yose nabaye mu buzima bwiza nagiye mu na challenge nagiye mu n'ibyiza n'ibibi ariko ikimishije burya mu buzima bwanjye nuko mpamvu mbivuga no kurangiza neza. Haruna hari sinzi kuko ubanza ari umuryango wawe kuko urya mu muryango umwana kuri kosa bakamubarira hari amashusho doze turiya mu kanya ujya mu ikipe ya Simba cyo giho zati Haruna uratugambaniye ariko Haruna yaje kugaruka. Haruna reka ngusubize inyuma gato ya mu mwaka 2020 ubwo warumaze kuva muri Rais Kigali usubiye muri Tanzania. Iki ni igitego watsinze ubanza iki gitego nyuma yo kugitsinda byari mu gikombe cy'igihugu niwe ko nakita cyaho ngaho ubanza bati koko wa mwana wari wakoze amakosa akajya akatugambanira ubanza yasabye imbabazi. Avuga hagati aho ngaho buriya ari ibintu ubundi biba bidakwiye gusohoka biba ari ibintu bya ekipe n'umukinnyi ku giti cye ariko ndakeka neza ko iyo baza kuba bazi neza ko nakosheje ntabwo bari kungarura ariko kubera ko kuri bakuzi navuga yuko ariyo mpamvu bangaruye kuko buriya muri football abantu bazabyumve kandi banabyacceptinge. Twe turi abakinnyi of course tuba dushaka ubuzima tuba twifuza ko natwe imiryango yacu ishu cyangwa ishu bundi yabaho neza nta n'umutima mubi buryo kuva muri ekipe ujya mu yindi ariko ntabwo byari byoroshye of course kuva muri Yanga ujya muri Simba n'ubundi bakwita umugambanyi ko n'ubundi wanyise umugambanyi ariko kubera ko ukuri bari bakuzi bari bazi impamvu navuye muri Yanga ari baze nababiteye ko mva muri Yanga so ntago byigeze biba ikibazo kuba nayigarukamo akaba ariyo mpamvu banamaye n'icyo cyubahiro cyanjye kuko ukuri barakuzi kandi bazi ko nta n'ikibazo twese tugirana nta mutima mubi wari uri kuva muri ekipe yabo. Haruna reka twumve n'ijwi ry'umunyamakuru wo muri Tanzania ugeze igitego watsindaga ubwo warusuye mu ikipe ya Yanga tugaruke nyuma yacyo. Nyanda ndo golikipa huyo jamani Juma tuliweka ndani kule cheza diving ya chini chini hivi Niyonzima Haruna. Niyonzima Haruna! Niyonzima Haruna! Hili ni bao
bomb. Maana kukisema shuti haitoshi. Mpira umedondoka katika eneo lake na kwenda kwa kocha Luke maana akambia nipe mguu na mfuta. In fantastic shot. Shuti kala ambalo linawafanya vijana kwa mbina ke viuno tu. Aliokoa kwa diving. NYUMA ka control 1 2 3. Akachia bomb kali. Mwana ukome. Eh baba mzazi baba Haruna, eh baba mzazi baba Haruna. Namna gani mzazi unaua mtoto? Akaambia mwana ukome, goalkeeper me dive. Unafuataje shuti kama hili? Kwamba mpira ndio kila kitu. Haruna, ubanze umuntu ashatse kwandika amazina cyangwa se kwandika igitabo cy'amazina abatize di bakwita banze bitabo byarangira. Haruna baba muzazi nibindi byinshi, Fabregas nibindi. Haruna, niki cyatumye ujye mu mitima ya baturanye cyane cyane ko genya nkugiranya n'umukinzwa Thierry ari iwabo ntago bamwemera mu Faransa kandi niwe rutayizamu ukipe y'igihugu, ariko byagera mu homerali sinarwa sanga ni imandwa cyangwa se ni umuntu uvugwa cyane. Haruna, niki cyatumye yegura imitima muri Tanzania kuko ntabwo ari muri Yanga gusa n'abakeba n'abandi bose? Mbo kwanza navuga kuko ari umugisha kubera ko buriya ntago biba byoroshye nubwo abantu bazi ko byoroshye, ariko kuva mu gihugu cyawe ukajya mu gihugu cy'abandi abantu bakakubaha, abantu bakapreciating ibintu ukora, so navuga ko ari umugisha. Ariko ikintu gikomeye hagati aho ngaho wenda navuga buriya mu buzima, nta nubwo navuga ko ari mu Rwanda gusa, buriya abanyafurika tugira ikibazo cyo kwapreciating ibintu umuntu yakoze akiriho. Urumva akenshi usanga abantu bavuga uti ari umwana mwiza yakinaga umupira mwiza ariko amaze gupfa. Ariko nicyo kintu nabonye gitandukanye n'abatanzania. Buriya abatanzania ni abantu batajya baca ku ruhande, iyo hari ikintu wabakoreye cyiza barakivuga, niyo hari ikintu kibi wabakoreye bagishyira ku mugaragaro. So impamvu wenda navuga abantu ba appreciate ibyo nakoze, of course nakoze akazi kuko ntabwo iyo nza kuba nta kintu nakoze cyangwa se nta kintu naberetse mu kazi kanjye cyangwa se mu mupira Imana yampaye, ndakeka ibyo bintu byose bitari kuba biriho, ayo magambo yose sijyuye, ayo mazina yose. So navuga yuko Imana yampaye umugisha kuva naza muri Tanzania, ndakeka n'ibine na n'uburyo imyaka nabayeho, ibikombe nagiye ntwara, n'ibintu byivugira. Urabona buriya football ntabwo twe dukunda kuvuga cyane, ariko iyo urebye ku mastatistike ukareba kuva ku mwaka wa mbere kugeza ku mwaka wa nyuma, ni ibintu ubona ko birivugira. Kuba nta kintu imyaka 8 ahantu cyangwa 9 ngatwara ibikombe 10, so navuga yuko ni blessing. Haruna, buriya iyo umuntu avuga ibintu bimaze imyaka myinshi arijya avugisha ukuri, reka niba ari nibanga cyangwa se n'ufite umwenda, ntekereza ko umwenda w'imyaka 10 yaba cyangwa se amafaranga afashe mu myaka 10 ishize yaba yarashize. Uva mu Rwanda ujya muri Yanga uguzwe amafaranga ahe niba atari banki? Bo naguzwe amafaranga make cyane, ariko make nkangahe? Bo ntabwo yari makeya, ariko kubona amafaranga numvaga maze gukina mu Rwanda. Ndashimira APR FC nayigiriyemo ibihe byiza, ndashimira Rayon Sports nayigiriyemo ibihe byiza, ariko hari ibintu numvaga nkeneye mu buzima. Amafaranga nabonye yari amafaranga ibihumbi 300 by'amadolari, ariko urabizi amakipe ya Afrika buriya niyo mpamvu nakubye ko hari ibintu byinshi cyane bitavugwa. Arandikwa rimwe na rimwe usanga atari ko wayabonye, wenda ugasanga wabonye igice ejo, wabonye angaya ejo, wabonye angaya. Ariko icyo nashakaga cyane ni ukubyara amafaranga, burya nashakaga ko nava mu Rwanda ngashaka indi challenge kugira ngo nkomeze kariyeri yanjye. Reka tugaruke muri kino cyumweru. Muri kino cyumweru ubwo bagusezeragaho, ahubwo twatangiye gutekereza mu by'ukuri ese nyuma y'ahangaha Haruna araza akurikiza he? Ni umuyobozi w'ikipe ya Yanga, aya ni amagambo yatangaje, ubwo nyuma yaho uraza kutubwira ese uraguma mu ikipe ya Yanga nk'uko yabigusabye cyangwa se uraza akurikiza? Reka tumukurikire. Wanachama na wapenzi wa Yanga, nichukue fursa hii
kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo na siku ya furaha kwangu kwamba aliniahidi kama narudi na kweli kutupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake kifanyike kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako ni kuombea kila laheri. Najua umesoma course, una CAF license kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja karudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo tukumepatia nafasi ya CAF license B ambayo ni kuruhusu kaa kwenye benchi la timu za ligi kuu, utueleze wewe ni asili kwenye klabu hii. Asante sana. Ono umuyobozi w'ikipe ya Yanga ubwo we mu gikorwa cyo gusezera kuri Haruna Niyonzima ati nabimenye yuko abonye lisansi se nibo byifuza hari amakipe yo toya Yanga ariko nubona be nukuza nuko mutoza wungije mu ikipe ya Yanga. Haruna rekamendetse kugira kuri zino lisansi zigaruke mu kanya. Ese ni Haruna utekereza ko yajya mu ikipe ya gatatu kuko akinira ikipe ya Yanga ukinira Simba? Hari ikipe ya gatatu utekereza cyane cyane ko mu kanya ndaza no kugera hano ari ikipe mu Rwanda ngo mwamuri mu biganiro? Sinzi nibyo bintu ari ukuri. Bo buriya mu buzima bwanjye uburyo nabayeho ntabwo nkunda kuvuga ibitaraza, ariko na amahirwe kuba abantu bashobora kukoreyajisa ibintu nabakoreye ndetse bakumva ko hari nibyo nkibakorera. Kuko mbo ntabwo wenda ndi buryo muri detail cyane nibyo ndakina, ariko mfite ibintu byinshi cyane nagiye mfasha ekipi, nagiye mfasha staff technique, urumva. Ariko mbo ibiri imbere nyine ni Imana ibitsi, ariko nyenda cyari umukinyi ndacyakina, ariko kuba abantu bashobora kuguha ekipi mu gihe waba ubonye uza kuyigarukamo, so kubwanye numva nayo ari blessing kubera ko ntabwo kwenga abantu bamwifuza kuzagaruka cyangwa se abantu bamwifuza kuba ejo cyangwa ejo bundi bamuha n'akazi mu gihe wenda avuye muri icyo kintu yarimo. So kubwanye ni ibintu shimira Imana. Naho kuba nsho kugaruka mu Rwanda cyangwa se mu yandi mayikipe, ndakeka ndacyari muri kontrola ya ekipe, soon as possible abantu bazamenya. Haruna, amasezerano yawe mu ikipe Yanga yarangiye ryari? Kuko kugeza uwo makuru hano i Kigali sinuye kugezaho ikigito nuko ngo hari ibiganiro ngo byabi cyangwa se Lyon Sport yabi kwifuza none ikipe yakiniye ushobora kuba nawe urundi muryango. Ese icyo kintu cyabagiye ariko ko cyo kuba Haruna yagaruka mu Rwanda akabajya muri Lyon Sport nyuma ya Kigali na APR na Etense? Mbo njyewe nkuko nabivuze akazi kanjye ni umupira. Uyu munsi nitwa Niyonzima Haruna naye mazina ya ntabwo kuri shobora gucagura ekipe njyamo. Gusa nkuko nabivuze kalica y'ubuzima bwanjye cyangwa se uburyo n'undi ibintu byanjye, nkunda gutangaza ibintu byanjye byarangiye. Ariko abanyarwanda, inshuti za Niyonzima Haruna, abakunzi ba Niyonzima Haruna nibagira ikibazo soon as possible baramenya Haruna ari bwerekere. Haruna, sinzi niba mu myaka umaze muri Tanzania byanze kunzi yashu Haruna baramwishimiye byanze kunzi Haruna yaratuye hari ubwenegihugu, kuko tujya tubona nk'abakinnyi bamwe bakina nko mu Burayi agakinana igihe kirekire bikarangira abona ubwenegihugu. Waba ubwo hari iyo process kuko Tanzania yarakuryoye? Waba warigeze utekereza na ko wagira ubwenegihugu bwa Tanzania cyangwa kugeza ubura buryamanye? Bo ibyo ntago na kwirirwa mbivugaho cyane. Niyo mpamvu ndi buze mu Rwanda vuba ko tugiye kurangiza shampiyona uyu muryango wanjye, nkumbuye abana banjye, nkumbuye inshuti n'abavandimwe. Ndabizi ko turi no mu bihe bitoroshye bya COVID-19. Ndakeka nzagira igihe cyo kuganiriza Abanyarwanda, nzagira igihe cyo kubwira Abanyarwanda buri kimwe cyose, kuko
nundi ni inshingano zanje kuba abanyarwanda bamenya ibijya mbere izo nagiye mpura nabyo muri Tanzania ibyiza nabonye nibyo byose rero ndakeka nzagira igihe cyo kubivugaho byose mu buryo burambuye kugira ngo buri muntu wese yumve gusa Tanzania ntabwo nahisha Tanzania habaye nko mu rugo Tanzania ni byinshi cyane mfite nshobora kuvuga kuri Tanzania ariko uyu munsi areka icyo tube tugishize ku ruhande Haruna mu Rwanda yavuye reka mvuge ngo yavuye ari muto ndetse Haruna akora indirimbo wicika intege niba nibuka neza na Jay Paul ariko Haruna yageze muri Tanzania arahinduka badufashe pasi kubanga bw'ibyuma tujye uburyo Haruna yahindutse twinjye uburyo Haruna yavuye mu Rwanda ari umuhanzi ariko Tanzania yaramuhinduye imugira niyo nguye Daniel, kuanzia leo, sita kuthamini, sita kuheshimu, nitasahau kwamba niliwahi kufunga ndoa na wewe, na sita kupenda tena. Na kuahidi. Itakuwa malaya. Ni sura ya gatatu y'Haruna Niyonzima mutamenye gusa kuba muzi mu Rwanda nyine mu kibuga mwaramubonye ku munsi yashyize twaramubonye muri na Jay Paul ati wicika intege Haruna ariko ubundi kuki nta indirimbo yasohotse wagize avuga uti indirimbo ntibihagije kanye no muri filime kuko ubu ni fundi wa soka fundi wa muziki fundi wa filamu Haruna kuki nta indirimbo yasohotse byagenze gute mbo indirimbo ndazifite nuko ntago indirimbo buryo nzikora nagerageje kubibwira abantu actually kuba nararimbye iriya ndirimbo nari maze igihe kirekire mvugwaho amagambo atari meza majalasi y'abantu n'iki n'iki ariko yari message yo kugira ngo nereke bagenzi banjye yuko n'undi ni ibintu biri muri vitubamo urumva nta muntu ukora ikintu abantu urumva bamushigikiye kenshi usanga uriya kira kintu ntiyagishobora n'iki n'iki so yari nka motivation kuri bagenzi banjye yaba muri football yaba ku busima busanzwe kuko iyo ndirimbo ni message ikomeye cyane iyumvishe ishobora kugufasha kuva aho uri kujya ahandi so ntabwo nabikoze nka business ariko indirimbo ndazifite zigera nk'umurenge gusa uburyo nzikoramo bitandukanye n'uburyo abahanzi bakoramo indirimbo njyewe mbikora kwishimisha njyewe ubwanjye no gushimisha abari hafi yanjye naho ibyo kuvuga ngo wenda ndi mu ndirimbo ndi kushaka kuba umusani n'iki awaya ibyo nabikoraga just kuwa having a fun no kumva ko mbikunda buryo gusa turi amashuri no filime ya wakini ya Daring filime ikomeye cyane gye navuga ko ejo nagiyageje ko nyuma wa 2019 none kandi twiyikora ndi kiganiro twakwakire muri studio nayishakishije ndayibura ni filime yakunzwe cyane muri Tanzania cyane ko ntabwo bijya bibaho hari abakinnyi benshi tuzi muri football bavuye muri football bajya muri za Hollywood birakunda muri Tanzania filime yarakunzwe cyane Mbo nago iyi filme actually ntabwo yari yarangira ariko muri uku kwezi tugiye kujyamo ndakeka ibintu byose biri ku murongo iri buze gusohoka yose noneho gusa abantu barayikunze cyane birenze n'uburyo wenda abantu babitekereza uburyo baranayinsaba n'ubundi kuyisohora ariko kubera ko urabona nari mvuye n'ubwo nari ngarutse muri Yanga byansabaga kwikonsentra cyane byansabaga gushyira umutwe hamwe nkabasha kwerekaka abakunzi ba Yanga nagarutse muri ekipe naje mu rugo n'iki so ntabwo nigeze ngira igihe cyo kuba nayitegura ngo nyirangize gusa nabyo ndabikunze mu buzima bwanjye njyewe buriya aho nandukaniye n'abandi bantu njyewe ibintu byose nkunda niyo mfite umwanya ndabikora so akaba ariyo mpamvu rero
abantu bazayibona kandi ndabizi bazayikunda uko izanafasha benshi cyane. Ya turagiye kumenya Haruna Niyonzima ari Dodoma mu kanya gatatu baza kuba turi no mu Buyapani turi mu mujyi wa Kimatai ahari ikipe itsinda ry'abanyarwanda bagiye gukina mikino ya Olympique. Haruna uri kugeza muri Dodoma mugiye gusoza shampiyona mufite match sangahe ryari murakina nande? Bo tuzakina ejo ku cyumweru tuzakina saa 10 za hano ni saa 9 zo mu Rwanda tuzaba dukina na Dodoma FC nyuma yaho ngaho ndakeka shampiyona za birangiye ariko tuzaba dufite undi mukino kuri tariki 25 no mukino wa FA Cup tuzakina azaba ari final tuzahura na Simba ndakeka nyuma yaho ngaho umwaka tuzaba tushoje. Ya umwaka muzamusojwe no gutegereza ko mu kwezi kwa 9 ubwo ari mu kwezi kwa 8 gusa mu kwezi kwa 9 niba nibukaje ku itariki ya mbere agomba kuhita mukina n'ikipe y'igihugu ya Maribwo ni mu gushaka iki gikombe cy'isi kizabera muri Katari 2020. Haruna reka ngushimire cyane ku bw'umwanya cyane cyane ko mwari muri modi y'umukino wa Dodoma FC ku munsi weje kwemeye kutuganiza bwo njya mvuga nti nzishimira kuba ndi mu kiganiro Haruna icyo giye yabwira abanyarwanda ati nyuma y'imyaka 40 ingahe mbaha service dore z'inkweto muzagende muze inkweto zanjye ndazimanitse nikeza ko n'uwo munsi Haruna nkuko twabonye ku munsi w'ejo wo gusezera nikeza ko nabwo azaba umunsi ukomeye gusezera kuri Haruna igi kuko imbaraga ziracyahari zo gukina umunsi uzaba usezeye ntekeza ko karibu muri studio yawe kugira ngo uzabwe abanyarwanda mu by'ukuri ibyo yabahaye mu makipe menshi no mu kipe y'igihugu. Ya murakoze cyane nanjye uyu munsi ndawifuza uyu munsi buriya nkuko abantu tujya tubivuga buriya twe twaravutse ariko dusigaje gupfa ariko icyo navuga nuko abari by'agaciro burya ufite ikintu usize usigiye bagenzi bawe usigiye generation irimo iraza so nanjye nazifuza gusezera umupira nkasezera ku banyarwanda bamfashije kuko iyo bataza kuba iyo bataza kukumba hafi iyo bataza kuma support iyo bataza kungira inama ntabwo mba ndi Haruna wendi kusi mbayewe so reka mbe mbashimiye ariko ndizera ko ubushobozi bw'Imana Imana ibikiturinze ibyo bihe byose bizabaho kandi nzabyishimira. Haruna reka tugushimire cyane bwo tunabifuriza amahirwe masa ku mukino mufite ku munsi ndetse no gusoza umwaka wanyu mikino neza. Murakoze cyane. Ya Haruna Niyonzima rero akaba muri kino cy'umweru baramusezeragaho mu ikipe ya Yanga nyuma ya serivisi y'imyaka igera ku 10 yabahaye ndetse na byinshi yatangaje. Hari amakuru avuga ko ikipe ya Rayon Sports yaba yifuza uyu kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi n'ikipe yakiniye mbere yuko ajya muri APR ubwo ni ukuza kureba ese koko Haruna Niyonzima agaruka mu Rwanda ajye muri Rayon Sports ibyo byose nk'uko bitubwira ati igihe nikigera nzabitangaza cyane cyane ko umwaka w'imikino ugiye gusozwa baze mu Rwanda.